mutagatifu uyu munsi. Sobanukirwa n'ibirari byanyuzwemo n'izo ntwari Uhoraho akabishimira, none bakaba bamushagaye ijabiro kwa jambo. Kurikiza urugero rwabo maze ubere isi urumuri rukwiye. Umutagatifu uyu munsi ni ikiganiro cya Pacis TV, televiziyo ya Kiliziya Gatolika yo mu Rwanda. None turi tariki ya kane Nzeri, turahimbaza mutagatifu Rozaria umubikira. Ni kuri mutagatifu tugiye kugarukaho, tubahaye ikaze. Mutagatifu Rozaria yakomokaga mu muryango w'abami babyaye Charlemagne, avukira Palermo muri Sicily. Ise yari umufaransa w'imfura ikomeye. Nyina yageraga icyapfana na Roger, umwami wa Sicily icyo gihe. Aho akuriye, Bikira Mariya aramubonekera, amubwira kujya kwiha Imana ahantu hiherereye, ngo n'abamarayika bagiye kuhamwereka. Ni mu buvumo bwari muri Palermo, aho yabaye yitagatifuza nta wundi muntu babana. Yahagiye afite imyaka 14. Yatungwaga n'imizi y'ibiti by'ishyamba n'amazi gusa. Kenshi Yesu na Bikira Mariya baramubonekeraga cyangwa bakamwoherereza abamarayika bamwigisha. Aho acikiye ababyeyi be baramushakishije cyane. Igihe benda kumubona, abamarayika barabimumenyesha ajya kwihisha ahandi yitwa Peregrimo. Aha yahamaze imyaka 18 akorera Imana kandi yitagatifuza. Mu mwaka w'igihumbi 1624, ubwo icyorezo cy'ubushita cyarimburaga Uburayi cyane cyane mu mujyi wa Palermo, mutagatifu Rozaria yabonekeye umugore umwe wari ugeze hafi yo gupfa kuko nawe yararwaye ubushita. Uwo mugore wari uri hafi yo gupfa, mutagatifu Rozaria yamusabye kunywa ku mazi y'umugisha yo mu buvumo bwari ahitwa Peregrimo. Undi akiyasomaho ahita akira. Mutagatifu Rozaria yasabye uwo mugore kujya kubitekerereza umushumba we icyo gihe wari Cardinal Giovanni Doria. Nyuma y'umwaka umwe mutagatifu Rozaria abonekeye uwo mugore, icyorezo cy'ubushita cyatangiye gucika mu mujyi wa Palermo. Ndetse ku ya 15 Nyakanga 1625, icyo cyorezo kiba kimaze kuhacika burundu. Mutagatifu Rozaria hamwe na mutagatifu Lucia wa Sirakusi na mutagatifu Agata wa Catania na barinzi b'umujyi wa Palermo mu gihugu cy'Ubutaliyani. Na dusoresha ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. Turabashimiye umunsi mwiza kubiziza mutagatifu Rozaria umubikira. Namwe mwese ntore z'Imana, mukomeze kugira umunsi mwiza. Mwari kumwe n'umuvandimwe wanyu Maurice Bisengimana naho ubutaha. Mutagatifu uyu munsi. Sobanukirwa n'ibirari byanyuzwemo n'izo ntwari, Uhoraho akabishimira, none bakaba bamushagaye ijabiro kwa jambo. Kurikiza urugero rwabo maze ubere isi urumuri rukwiye.
umutagatifu uyu munsi ni ikiganiro cya Pacis TV televiziyo ya Kiliziya Gatolika yo mu Rwanda.